twongeye kubasuhuza abakurikira Apacis TV. Turi muri studio za Apacis TV aho turi mu kiganiro inyigisho za Kiliziya. Uyu munsi ndi kumwe n'abatumirwa ngiye kubereka, turaganira ku ngingo ikomeye cyane ivuga ngo ni izihe mpamvu zituma abantu cyangwa se abakristo bava muri Kiliziya Gatolika bakajya mu yandi madini. Murabizi nkubiri amadini iri mu iki gihugu kuva mu myaka iyo hambere hari amadini menshi cyane. Turaza kumva amadini yanditswe mu bara ariko atanditswe niyo menshi cyane. Hari igihe Kiliziya Gatolika yari yonyine mu Rwanda, cyangwa se hari n'amadini make y'abaprotestani. Hari igihe andi matorero yavutse ari menshi, ndetse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi bigaragara ko amadini yabaye menshi cyane. Ubu buri wese ashinga idini uko abishatse cyangwa se avuga yabitumwe n'Imana. Turi kumwe rero n'abatumirwa n'abarayiki bose, ariko buri wese afite ubunararibonye, afite ibyo yanyuzemo, afite iki gihugu arakizi, bakibayemo, bafite abavandimwe, bafite inshuti, bafite abantu basenganye bagiye muri ayo madini anyuranye. Ikiganiro cyacu turaza gusesengura izo mpamvu nubwo tutazirangiza, ariko turaza gutangira ikiganiro ku buryo tuzakomeza kugenda tureba impamvu zituma abantu bava muri Kiliziya Gatolika, zaba impamvu ku giti cyabo cyangwa impamvu zitewe n'ibibazo binyuranye tuza gusesengura. Nagira ngo rero mbanze mberekeye abatumirwa turi kumwe, ariko nagira ngo babanze bibwire, buri wese yibwire abatureba. Reka mbere iruhande rwanjye. Murakoze, nitwa Sengeri Yohani Batista, nkaba ntuye muri paruwasi ya Mutagatifu Vincent Paruti Gikondo, akaba ari naho nkorera ubutumwa bw'umusaraba w'ikuzo. Ari naho natangije imyaka 30 irashize. Natangije urugaga rw'umusaraba w'ikuzo rwa Mutagatifu Francois Assise. Ndubatse, nkaba mfite n'abana 7. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Onkundiye Leon, nkaba mpagarariye urwego rushinzwe ubutumwa bw'abarayiki muri Arkidiocese ya Kigali. Akaba hashize imyaka igera kuri 14. Nanjye ndubatse, mfite abana 4. Nkaba nsengera muri Paroisse Cathedrale Saint Michel i Kigali. Murakoze, nitwa Celestine Sebuhoro, nkaba ndi umukristo wa paruwasi ya Regina Pacis. Nubwo hari ibikorwa byinshi nkorera muri paruwasi ya Cathedrale Saint Michel. Nkaba narakoze imirimo myinshi ijyanye n'uburezi, ijyanye na Sena, nkaba ndi umwarimu, ariko nkaba kandi cyane nkurikirana ibijyanye n'ihungabana kuko nize ibyo bita psychologie, ubumenyamuntu. Murakoze abadukurikira rero, mwumvise abatumirwa bacu n'abantu b'inararibonye, babonye byinshi, bakoze imirimo myinshi inyuranye, ariko ni n'abakristo mu maparuwasi anyuranye, bafite ibikorwa byinshi bakora mu maparuwasi. Tugiye gutangira ikiganiro cyacu twibaza. Nagira ngo mbaze Honorable atubwire kuri we impamvu abakristo baba muri Kiliziya Gatolika ari benshi. Ntabwo tuzirondora, ariko nagira ngo nkubaze niba udusesengurire ni ryari ubona iki kibazo cyatangiye kubaho kugaragara. Murakoze, icyo kibazo kuvuga igihe cyatangiriye wenda byagorana, ariko byasaba kongera kuvuga umuntu yihuse amateka ya Kiliziya Gatolika, cyangwa se amateka ya za Kiliziya cyangwa amatorero aje mu Rwanda. Tuzi ko u Rwanda rubaho, abo mu Rwanda bagiraga idini yabo, bakagira imigenzo n'imiziririzo, bakagira uburyo bemeraga Imana. Ariko kuva 1900 imbere yaho gato, ndetse byaje bisa n'ibizana n'ubukoloni,
hatangiye kuza abamisiyoneri ba Kiliziya Gatolika, baraza bashinga za misiyo niko bazitaga icyo gihe, hirya no hino mu gihugu, bahereye Isave na Zaza n'ahandi nk'uko byari bizwi. Ariko nyuma ntabwo ari bo bonyine, haje abandi nk'uko mwabivuze, haza abayisilamu, nabo ntabwo umuntu yabashyira ku ruhande, bo bakundaga ndetse kujya mu mujyi, kuko abaje bari abantu bakora umwuga w'ubucuruzi, bajya mu mijyi cyangwa ahandi ku masantere yasaga nk'aho agenda avuka. Haza n'andi madini ya Protestant nk'uko mwabivuze, abangirikani, abapresbiteriyeni, n'abandi bose bagiye baza, ndetse kuza kujya no kuba ADPR n'abandi. Ibyo ni byabaye navuga mu gihe cy'ubukoroni ndetse no kuri Repubulika ya mbere n'iya kabiri, ariko byagaragaraga ko Kiliziya Gatolika ifite umwanya uhagije ndetse wihariye mu gihugu, cyane cyane bose nk'uwafata nk'igice bimwe by'igihugu nk'intara. Hari wasangaga paruwasi navuga nk'iya Save, ya Zaza, ugasanga ifashe igice kinini cyane, ndetse ugasanga nta n'irindi torero cyangwa irindi dini rihari. Nk'uko mwabivuze rero, kuva muri 1994 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi haje andi madini. Nabashije mu rwego rushinzwe imiyoborere ariko bita RGB, bambwira ko hari 771, ariko ayo ngayo nayanditse ku buryo bwemewe n'amategeko, umubare ushobora kurenga uramutse ugiye ugakora irindi genzura hirya no hino. Niba mwese mujya mugenda mukitegereza aho Kiliziya navuga Gatolika yari iri, ntabwo ushobora kugenda ikindi kilometero nka 2-3 utarahabona irindi torero. Ibyo bivuga ngo iki? Bivuga ngo baba Kristo bari muri Kiliziya imwe bagiye basanga nayo yandi, cyangwa se ndetse akaza no kubashaka, twavuga ko ari nka recruitment, kugira ngo nayo abone abayoboke. Wenda tuzagera igihe cyo kuvuga uburyo bakoresha, ariko nuko Kiliziya Gatolika itagifite urubuga yonyine, isigaye ifite abandi bahari kandi nabo bashaka abayoboke. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, hagiye haba impinduka z'abantu ku giti cyabo, ndetse bijyanye ndetse n'igihugu cyacu. Igihe habaye Jenoside yakorewe Abatutsi, abantu bakabona ibyo bemeraga cyangwa bo bafashanyaga kwemera, hagiye hagira abahemukira abandi, ndetse bakageza naho bicana cyangwa bagambanira abandi. Ni ibintu byatumye abantu batangira kwibaza, cyangwa se bavuga bati ariko se koko aho turi niho tugomba kuba turi? Ese nta kindi kintu gihari? Batangira kuba bajya mu yandi madini, cyangwa se nabo mu madini bakabereka ko aho bari atariho bagombaga kuba. Bigatuma n'abantu mu by'ukuri ntabwo bumvaga batekanye mu mutima wabo. Ngira ngo umuntu yumvaga avuga ati ngira mvuye aha nkajya ahandi nabona amahoro, nabona ubwisanzure, natuza, kuko aho wenda narindi atariho naboneye aho nakiriye. Kuko ntabwo Kiliziya yaba na Gatolika yaba n'indi torero ushobora kubitandukanya n'igihugu barimo gukoreramo, n'ibibera muri icyo gihugu, ni byaba byiza byaba bibi. Niyo mpamvu rero uko igihugu kigenda kizamuka, uko kigenda gisurwa, uko kigenda gitera imbere, uko kigenda kigira abantu benshi baza bakizamo, niko kigenda gifunguka, haza n'andi madini. Ayo madini afite ibyo yemera, afite imikorere yayo, kandi akaza gushaka abayoboke. Bigatuma rero abantu benshi mu Banyarwanda bari basanzwe baba mu Kiliziya Gatolika cyangwa no muri amadini ya Protestant, kuko nayo nubwo tuvuga Kiliziya Gatolika by'umwihariko, nayo madini yarasanzwe aba mu Rwanda, ndavuga Protestant nk'abangirikani, nabo bagenda bagira abantu bava muri ayo madini bajya mu yandi aza. Iyo ikintu cyiza ari gishya, hari n'uvuga ati ariko igihe kajya kureba hariya bakora bate, basenga bate, imikorere yabo ni iyihe, agasa nk'agenda afite amatsiko.
ikintu gishya cyose gifite ukuntu gisembura umuntu, gituma umuntu agira amatsiko. Nkaba navuga cyane cyane ku rubyiruko, niba mujya mubyitegereza amadini, ndavuga na Kiliziya Gatolika n'abandi bagombye gushyira navuga ingufu cyane mu rubyiruko. Urwo rubyiruko nirwo navuga amaboko, kandi hari ukuntu iyo haje amadini mashya, haje ibintu bishya, urubyiruko rushobora kubwitabira cyane, rukajya kureba n'ibyo bintu bishya bije, rimwe na rimwe rukanyurwa, niko twavuga, cyangwa se rugasanga ibyo byatekerezaga atari byo. Ibyo byose rero nababwiraga turi muri sosiyete, turi mu gihugu gihinduka cyane, ndetse navuga kihuta, ariko n'abantu baza n'abantu bakigenda ni benshi cyane. N'imyemerere ntabwo navuga ko ari yindi twari tuzi ya kera, hari ibintu byinshi bigenda biza bihinduka. Nayo mpamvu ngira ngo hagiye RGB, urwego rw'imiyoborere mu gihugu, kugira ngo rubashe kuba rwashyiramo navuga gahunda muri urwo rwego, kuko wabonaga mu by'ukuri hataje ikintu gisa nk'igitangira cyangwa gikumira cyangwa gishyira ku murongo, twari kuzagera ku rugasanga birenze n'umubare w'amadini, imikorere, imikoranire, kuko uko byagenda kose idini yose waba urimo, imyemerere waba ufite, ntabwo bikubuza kuba uri umuturage, kuba ufite inshingano ku gihugu, kuba ufite amategeko ugomba gukurikiza. Nibyo rero RGB ikora, ariko ngira ngo mwabonye kuri uriya rwego rwaje rukenewe, kuko mu nshingano zabyo harimo n'amadini. Ndumva ngira ngo naba ndekeye aho ngaho. Murakoze honorable, muvuze ibintu byinshi cyane, kandi byose tuzagenda tubigarukaho dusesengura impamvu ndetse n'icyo abayobozi mu madini tuzabasaba, ariko nabo tuzabatumira muri uru rubuga kugira ngo tubwire uko babona sosiyete cyangwa se babona abakristo. Nagira ngo mbaze Bwana Leon, mukuru mu muryango, ureba abarayiki, ubana nabo, nagira ngo nkubaze ese wowe ubona hari iyihe ngaruka yabayeho mu muryango igihe umuryango wose wabaga ari abakristo Gatolika, ariko noneho ejo umugore akaba yava muri Kiliziya Gatolika akajya muri indi dini, umugabo agasigara? Mu bana 5 hakaba bari 3 bagiye, abandi 2 basigaye. Ikintu cya kabiri, ubona byaratwaye iki Kiliziya Gatolika? Hari icyo byayitwaye? Ubona hari ikibazo gihari muri Kiliziya kuba abantu bagenda? Urakoze. Hari ikibazo gikomeye cyane, duhere no ku byo senateri amaze kutubwira. Iyo umuryango ushyize hamwe, bagashyira hamwe, isengesho rikaba rimwe, bakajyana gusenga, bakajyana mu muryango remezo, bagafatira ibyemezo hamwe, ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu kandi gikomeza umuryango ugasanga ufite ingufu. Burya ukwemera gufasha umuryango gutera imbere. Iyo rero umwe yatangiye kujya gukora ku giti cye, undi agakora ku giti cye, usanga nta gahunda uwo muryango ufite. Umwe arikorera ibye, undi aravuga ngiye gusengera ahangaha, undi ndajya ahangaha, ugasanga nta numenya na gahunda y'undi, nta umenya gahunda y'undi. Kuko bamwe hari nabo usanga ubu ngubu avuga ngo aragiye ngo gusenga, amaze icyumweru ataba mu rugo, umugore wenda yarasigaye muri Kiliziya Gatolika, ugasanga abana barahapfiriye, ugasanga umutungo uranyanyagira, ugasanga rwose ni ikintu gikomeye cyane iyo abantu badashyize hamwe. Nta kintu cyiza nko kubona nk'umuntu uyobora umuryango remezo cyangwa se uyobora centrale, ugasanga mu rugo umugore we ntibagendana, ugasanga abana be ntibagendana. Wabona ute ko abakristo bo muri iyo centrale noneho bazumva wa muyobozi wabo kandi n'urugo rwe rwaratatanye? Icyo ni ikibazo gikomeye, ni ikintu twagombye rwose gusengera, ni ibintu bitesha agaciro umuryango. Urabona umwana umwe, hari ibintu byateye ubu ngubu, umwe akagenda akajya mu idini riniri, ejo yajyanye undi, ejo undi yagiye ahangaha, hari n'abo usanga mbega batari no mu madini, ari mu madini atandukanye. Ni ikibazo kirekire, kubera yuko akenshi usanga
mu rugo haza nk'ikintu kidafatika. Umuntu akaza akavuga ati mwebwe wewe wabatijwe ute, utarabatijwe mu mazi menshi, bataragushyize mu kinama nka kuriya kugira ngo bakubatize, warasutswe amazi ku gahanga. Ugasanga iyo ngingo yo yonyine ishwanyaguje umuryango. Usanga rero nta n'iterambere ry'igihugu ngo senateri yavugaga, ntabwo abantu bashaka ko badakorera hamwe ngo bajye mbere, ngo umutungo bawukire hamwe bakora ikintu batera igihe cyo gukora. Ugasanga umwe amasenyo yacu ni sangaye, ayacu ni saa 3, ayacu ni nimugoroba. Ugasanga mu rugo habaye rwasera, nta muntu uri kumwe n'undi. Icyo ni ikibazo rero gikomeye cyane cyo iyo amadini yaje mu rugo, ugasanga buri muntu wese arashaka kwikorera ibye. Ni ikibazo gikomeye cyane. Urakoze bwana Leon. Nagira ngo Jean Baptiste uratekereza iki? Nagira ngo udusesengurire, ese hari crise spirituelle, hari ikibazo cyaba cyarabiteye gituma abantu bari muri Kiliziya Gatolika batangira kuyivamo mu bwinshi, bashinga amatorero cyangwa se abandi bayijyamo, cyane cyane ko twavuga ngo ari amadini yose avoma muri Kiliziya Gatolika, niho bakura abayoboke. Nagira ngo mubaze n'iki cyabaye, n'icyo ubona icyabaye. Uko ngiye mbibona, murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo narebye nsanga dusa n'abantu bari mu kigero kimwe. Mu gihe cyacu Kiliziya Gatolika niyo yari umuyoboro utugezaho inkuru nziza, amakuru, abantu bagahurira kuri paruwase, abantu bagahurira mu buryo bitaga inama, cyangwa se uyu munsi bita impuzamiryango remezo, haba kuri santarare cyangwa se kuri paruwase. Ariko uyu munsi ni ukuvuga ngo haje icyo nakwita ikoranabuhanga. Ni ukuvuga ngo hari bya bintu byo mu Kinyarwanda ngo abahigi benshi, bashaka kuvuga ko abantu benshi batanga amakuru bayanyuza kuri ziriya mbuga nkoranyambaga za YouTube. Ni ukuvuga ngo ubona ko ubu muri iki gihe umuryango usa naho wugarijwe n'amajwi menshi kandi kera atarabagaho, ku buryo usanga umukristo muri iki gihe ahanganye n'icyo kintu cyo kumenya ngo ukuri ni ukuye. Icyo kintu kikaza nanone kiyongera ku birego. Uyu munsi Kiliziya Gatolika hari ibirego biri hanze ahangaha, wumva bavuga bati Kiliziya yarishe, hari ukuba bavuga bati, ukumva nk'umuntu rwose witwa ko akomeye areruye aravuze ati hari ibintu byavugiwe Vatikani kandi nta nama y'abasenyeri cyangwa abakaridinari yamutumye. Ibyo bintu byose bigasa naho bigenda byicucika ku muntu, kandi wa muntu wari usanzwe n'ubundi afite ukuntu abayeho, afite abamurera, ubwo n'uvuga ngo abakateshiste, abana bakajya ku bigo by'amashuri katolike. Uyu munsi noneho hari n'ibigo bitemera ko iyobokamana rishobora kujya muri ibyo bigo. Ugasanga rero ku muryango bibaye uburemere bukomeye. Uyu munsi hari ikindi cyaje kijyanye n'ibintu bita business. Business ni ukuvuga ngo umugore arasohoka, umugabo akinjira, umugabo agasohoka, umugore akinjira, umwana akagenda. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ushobora gusanga mu rugo, muri famiye, buri muntu wese yizimiza akicyura. Hakaba n'amategeko rero agenda ashyirwaho, abayashyiraho sinzi niba babitekerejeho neza, ngo uburenganzira bw'umwana, uburenganzira bw'umugore, n'uburenganzira bw'umugabo. Ariko ubwo buryo bategura umuntu muri ubwo burenganzira bavuga, ugasanga bidahagije. Muri Kiliziya yacu rero naho navuga ko gukurikirana umuntu muri icyo kintu cy'iyobokamana, mu kugerageza gukora ubukangurambaga muri iryo yobokamana, hejuru y'ibyo bibazo byose, ibirego n'iki, ni ukuvuga ngo hari ikintu twatakaje gikomeye cyane
kijyanye no gukurikirana rwa rubyiruko, kijyanye no gukurikirana ya miryango, ukabona ko nyine turi muri icyo nakwita inzego, ariko intambara turwana nazo mu miryango remezo, intambara turwana nazo mu muryango, ugasanga uburyo bwo kubona ibisubizo buranyanyagiye, ni bwinshi cyane. Hari abantu benshi babandi nisaba higi, ni ukuvuga ngo umwe avuga ibye undi akavuga ibye, ariko nk'ako kantu ko kuvuga ngo kiliziya yarishe, ubundi mu by'ukuri kiliziya ni ukudasobanukirwa. Ko twebwe twarabatijwe, turabatizwa. Muri uko kubatizwa twasanze ababyeyi nabo ari abagatolika. Ni ukuvuga ngo hari icyo bita famiye, umuryango. Ni ukuvuga ngo niba navukiye mu muryango wacu nkomokamo w'amaraso, ntabwo nabihisemo, ntabwo nahisemo kuvuga muri uwo muryango. No muri kiliziya gatolika ntabwo nahisemo kuvuga muri uwo muryango, nisanze mu biganza by'ababyeyi. Kubw'ibyo rero ni ukuvuga ngo jyewe igitumye uyu munsi nkiri muri gatolika, si uko nanjye ndahura n'ibyo bibazo, si uko tudahura n'izo ntambara, ahubwo ni uko twarangije kumva ko kiliziya ari umubyeyi, ni eglise famille. Kuba rero ari eglise famille, ni ukuvuga ngo iyo uri umuntu uzi neza kuri mu muryango, niyo umuryango uhuye n'ikibazo, aho kugira ngo uwute, ahubwo nicyo gihe uba ubonye cyo kuwitangira. Ugenda rero usanga hari ukuntu aba ataragize n'icyo kintu cyo gusobanukirwa, akaba yakwitiranya kiliziya umubyeyi, akamwitiranya y'amatorero ari kugenda avuka. Icyo rero ku bwanjye mbona ari impamvu y'ubujiji. Murakoze. Mbakoze, turakomeza gusesengura, tuzanagaruka no ku ngingo murimo mugenda muvuga, ariko nagira ngo mbaze honorable, mwatubwiye ko mufite imibare amadini n'amatorero amaze kugera kuri 700 n'andi, ayo nayanditse gusa, abandi ni benshi batanditse. Kuba abantu baravuye mu idini rimwe ya Kiliziya Gatolika cyangwa n'andi 2 3 y'amadini y'amaporoso, bikageraho abantu bagera ku madini 700 mu gihugu cy'abantu batarenze miliyoni 10, ni ikibazo gikomeye cyane. Abantu bize imitekerereze cyangwa psychologie, mutekereza ko haba habaye iki kibazo? Urakoze. Imibare ya RGB yatanze uyu munsi ni 771. Ni ukuvuga amatorero yemewe ku buryo bwemewe n'amategeko, kandi yanditse, yatanze ibyangombwa byose kugira ngo yiyandikishe, anagaragaze n'ibikorwa byayo nk'uko byemewe n'amategeko. Ku kibazo cyanyu cyo kugira ngo umuntu ave ku mubare 1 2, rega yari Kiliziya Gatolika, hakaza n'amadini ya Protestanti, ari abangilikani, abapresbyterienne, hakaza n'abametodiste, ariko hakaza n'abapentekote baje nyuma, ariko dukunda no kwibagirwa abayisilamu nabo bari bahari, ariko nk'uko mubizi bagenda bakunda kuba ahubwo ahantu hari imijyi cyangwa amasantere y'ubucuruzi. N'abadivantiste nabo baje kera, ariko nk'uko nababwiye barazaga bakagira ahantu bajya. Nk'abadivantiste munyibukije, ndabashimiye, bakunze kuba za Gitwe, za Rwankeri n'ahandi, ariko ugasanga hari igice bafite. Umubare yo kugira ngo uve kuri 3 4 5 bigere kuri 700, harimo impamvu nyinshi. Harimo uko nyuma ya 1994, nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, igihugu cy'u Rwanda cyafunguye amarembo. Haje abantu benshi, baje mu kazi gasanzwe, baje kubaka igihugu, ariko hari n'abandi baje mu bijyanye n'iyobokamana. Icyo nicyo cyambere navuga, cyane cyane ko navuze habaye nk'ikintu cyo gufungura, haza abantu benshi kandi bafite gahunda ijyanye n'iyobokamana. Ariko ikindi tutakwibagiza, twari mu gihugu gifite ibikomere binakomeye, bikomeye cyane cyane kuko twageze ku rwego rwo hejuru. Iyo mu gihugu
hapfuye abantu barenga miliyoni mu mezi 3, kandi harabanje n'izindi mpamvu n'ibindi bibazo bya politike bikomeye nabyo byagiye bizana ndetse impfu no guhunga n'ibindi bibi cyane. Umuntu asigaye yibaza icyo akora cyangwa se icyamufasha gusobanukirwa ibyo bintu arimo cyangwa yabayemo. Amadini rero namwe ashobora gutanga ibisubizo, ntagatanga ibisubizo ashimangira cyangwa se ashaka kuvuga ibyo byabaye, ariko nibura ashobora guha umuntu navuga kumuhumuriza, kumubwira ko ashobora kuzabaho mu bundi buzima, kumuha ubundi bufasha cyane cyane bujyanye na roho. Burya ni ikintu gikomeye cyane. Impamvu bivuze, habavuga bati wenda ase amadini ntabwo yatangaga wenda ibintu bijyanye n'amafaranga, uburyo bwo tuzi kugira ngo uvuge uti wenda amadini arazaga abayoboke ibyo bakeneye kurya, bakeneye kubaho, bakeneye kwambara, bakeneye birashoboka. Ariko ahubwo ukoze isesengura usanga ahubwo ibyo batabitanga, ahubwo abo bayoboke ari babitanga, ari batanga ahubwo uburyo bwo kugira ngo ayo madini n'ayo matorero abaho. Ndetse kikaba na kimwe ndetse Kiliziya Gatolika abapadiri bera bataye byitangije, batahutiye gutoza abayoboke, ndavuga aba Kiliziya Gatolika, kumva ko Kiliziya ari yabo. Bo bashakaga ukuntu babona imfashanyo iwabo, bakaza bakubaka Kiliziya, bakubaka ishuri, rimwe na rimwe bakazana ibintu bagaha abantu, ariko ntibibaze neza ko ibyo bintu hari ahandi byavuye. Ahubwo n'abandi bari babitanze, ndetse abantu kugeza no kuri uyu munota muzakubwira ati buriya Kiliziya Gatolika ibeshejweho na Roma niyiha amafaranga, Roma niyiha ibi n'ibi, kubera ko ntabwo abantu bigeze basobanukirwa neza umurongo wacagamo kugira ngo Kiliziya Gatolika igire ibikorwa bigaragara. Ibyo byose rero cyane cyane kuri cya kintu navuze cyane cy'ihungabana, ikintu kijyanye no gushaka ahantu wabona nibura ahantu ugira utuza. Buri wese nk'uko mwabivuze, haje benshi bagira icyo bavuga kuri iyo ngingo. Nimuze hano turabaha iki, cyangwa uyu nguyu arigisha neza, uyu nguyu arakora iki, uyu nguyu, ndetse ngira ngo niba mujya mubyumva muganira n'aba Kristo cyangwa n'abandi basanzwe, haruka kubwira ati hariya ntabwo mukigisha, hari ibyo muvuga ntabwo mbyumva, ntabwo bingeraho. Buriya nuko abafite icyo ategereje, abafite igikomere, abafite ahantu ushaka utarakanda ngo uhagere, none undi akamwereka ko ashobora kuhagera, cyangwa se akarangiza amadini 3, 4, 5, 6 ashakisha ahantu hazakanda ahantu we yumva ababara. Niho mpamvu rero mu by'ukuri amadini yabaye menshi, irije ryose rikabona abantu, irije ryose rikabona abantu, irije ryose rikabona, kuko amadini 771 n'ayandi arenga niyo arimo abantu miliyoni 12. Nta ubundi dini ritabonye cyangwa itorero ritabonye abayoboke ryahita rihagarara. Niba rero abasha gukora nuko afite abayoboke, nuko buri torero rifite icyo rishaka kuzana, ariko nako nakwita abakristo bagenda bashaka uwo mubare ukomeza, n'ubu ushobora no kuzongera ugakomeza ukiyongera, kuko uwerekanye gahunda neza akerekana ko akurikiza amategeko, abayoboke bazajya baza. Ariko hubwo ikiyazakurikirana nyuma, simvugira Kiliziya Gatolika nyuma yena nayo izashaka uburyo bwo kureba, ni ukuvuga utari, ariko abakristo iyo baje tubaha iki, badutegerejeho iki, niziye nyigisho tubaha zibagera ku mutima. Kuko Kiliziya gitangira, ndavuga Gatolika, wabonaga buri gihe abantu baza ari benshi, ndetse muzi n'amateka ko bahereye ibwami kugira ngo umwami Musinga ntabyemere, ariko Rudahigwa akabyemera, bigatuma batona n'u Rwanda Kristo umwami, abantu bose barayoboka. Ikintu muri iki gihe umuntu yareba, nta nubwo ari ukureba iyo mibare myinshi cyane y'abavana bagiye, ni ukuvuga abantu kuko barashikamye, bafite ukwemera, bazi icyo bashaka, ese ababigisha bazi nabo icyo abakristo bakeneye, kuko nibikomeza bazajya bakomeza bajya gushaka hirya no hino. Ntabwo
ngira ngo umuntu iyo uje ugashaka ikintu nk'uje nkashaka aya mazi nkasanga ariyo nashakaga wenda amata, ntabwo nzayafata, nzakomeza nyashaka kugira ngo kugeza igihe nyaboneye, ariko ninayabura nzakomeza nyashake wenda ubuzima bwanjye bwose burangiza nyishakashaka. Nuko burya nta urakora navuga ngo isesengura analize ngo avuge ariko abakristo bo mu Rwanda muri iki gihe bakeneye izihe nyigisho, kuko amavanjiri turayumva, amasomo turayumva, inyigisho turazumva ni buri gihe, ariko buriya hari ahantu umuntu aba ataragera cyangwa se abashikamye bafite ukuntu wenda babyakiriye n'izo nyigisho zibafasha, ariko hari n'abandi benshi cyane cyane mvuze rwa rubyiruko rukiri n'ubundi rwishakashaka. Igihe rwishakashaka rero rugenda rushakisha hirya no hino, niyo mpamvu rero umubare ugeraho ushobora kuzazamuka, kandi twababwiye ko ushobora no kuba uri hejuru kubera ko hari abakora wenda bitemewe n'amategeko cyangwa batari biyandikisha cyangwa biyandikishije bataremererwa, nabyo birashoboka. Ariko niyo mpamvu nababwira y'ingenzi, hakaza noneho nuko Kiliziya ubundi nababwiye ko yabagira ahantu hazwi, nta yandi matorero ahari. Umuntu ashobora kukubwira ati njyewe ntabwo ngomba gukora kilometero 5 mfite irindi torero riri muri metero 200 cyangwa no muri metero 50 yaho ntuye, agahinira amaguru aho hafi. Ibyo byose bisaba ndetse na Kiliziya Gatolika kuzashaka ingamba zo kwegera abantu, no kwegera abantu bavugaga wenda bakuze cyangwa abarwaye, oya n'abandi, kuko nta ushyize muri iki gihe twavuze cyane cyane hari ibintu bya business n'ibindi, ntabwo umuntu yakora kilometero 5 azi ko ashobora gukora kilometero metero 200 250 akabona aho ashobora gusengera, ndetse aho ngaho ashobora no kumukurura. Ariko si kuvuga ngo none ahangaha bigira, ariko niyo utahashyira navuga Kiliziya, aho hantu hari umuryango remezo, hari abakristu, hari ukundi kuntu umuntu yakurikirana abantu aho batuye kugira ngo bumve ko bari hafi. Ariko iyo yumva asa nkaho ategereye Kiliziya ku buryo navuga geographique, ku buryo bwahiri, atabona n'undi muntu umufata hafi aho ngaho, azafata iki hafi. Nicyo kintu rero ngiye mbona. Ibyo byose kandi birihuta cyane, nicyo nakongeraho mbere yuko ngira ngo n'abancumbikishije muri iki kibazo mwambarije, birihuta cyane. Ndetse nababwiye ko urwego rw'imiyoborere mu Rwanda iyo rutashyiramo ingufu biba bigeze kure cyane. Niba mujya mureba mbese nk'abantu urugero muri Kigali, muri za 30, muri za 10 Kiliziya hari Sainte Famille gusa hariya, ku buryo n'abantu bavaga i Nyamata, n'abantu bavaga hirya no hino za Rulindo zahe bakaza kuri Kiliziya ya Sainte Famille. Rulindo wongera ngo nayo ni Kiliziya, ni paroisse ya kera, ariko mwumva aho hantu hose. Ariko ubu noneho nta nubwo ushobora kurenga kilometero 3, muzarebe haba hari byanga bikunda urusengero cyangwa itorero. Ibyo rero nabyo ni ibintu umuntu tutavuga ngo ntabwo twabyitaho, cyane cyane ko abantu, ariko cyane cyane ikindi narangirizaho, nta n'imibare ni ngombwa 700 bizajya bitwara abantu bamwe b'Abanyagatolika n'abandi bandi, ariko byaba byiza n'abo bantu baba abakristo nyabo, kuko mu Gifaransa bavuga ngo la quantité la qualité, aho kugira ngo umuntu arebe umubare munini anawirukankire cyane anawushakishe ku ngufu. Ndumva Kiliziya akagombye kureba ahubwo abakristo nyakuri bashikamye, bakomeye, bazi neza ibyo barimo, ariko cyane cyane nakongera nkabivuga mu rubyiruko. Murakoze. Murakoze honorable, tuvuze ikindi gice gikomeye cyane ikiganiro cyacu, kureba noneho impamvu abantu bava muri Kiliziya Gatolika bakajya mu yandi madini. Wari uvuze rero ko hari icyo bavuga bahuze mu nyigisho, muri ubwo buryo bwo kubankadira, bwo kubatega amatwi, bakajya kugishakira ahantu bivuze nko mu gusesengura nyine imitekerereze, psychologie ya société. Nagira ngo mbaze Leon, ntabwo nzi niba ufite abavandimwe bavuye mu idini Gatolika mwari kumwe cyangwa se abana cyangwa abaturanyi. Nagira ngo nkubaze noneho nshingiye ku byo honorable yavugaga, ubona ari
kandi uri mu muryango uyoboye abarayiki narariki diyoseze ya Kigali, abantu bava muri Kiliziya bumva bakubwira iki? Inshuti, abavandimwe, abantu muturanye bavuga ko bavanywemo n'iki? Birashoboka ko ari byinshi, wenda uratubwira ikintu kimwe cy'ingenzi n'abandi batubwira. Urakoze cyane. Abavandimwe bamaze kuvuga ibintu byinshi kandi bifatika, ariko usanga buri karere, buri muryango usanga bafite ikintu cyabo bihariye. Hari ahantu ugera mu muryango nkuko Jean Baptiste yahoze abivuga, ugasanga Kiliziya, umuryango, Eglise, famille, wasangaga abana, ababyeyi baratureze dusa na bonse amashereka ya Kiliziya Katolika mu babyeyi bacu, ugasanga Kiliziya rwose irahamye, irakomeye cyane. Ariko buhoro akantu gatoya gashobora guhindura ibyo byose. N'abana nkuko twahoze tuvuga, nkuko unawe umaze kuvuga, hari abantu baturuka hanze mu mahanga bakaza mu gihugu cyacu, ariko nanone hari abanyarwanda bajya hanze, ugasanga aho bageze bahakuye ayo madini yandi. Nkatwe bakuru tuzi yuko nk'abira ngo batemuwe ba Yehova tubabonye ejo bundi, igihe cyacu nta bari bariho, ariko kuko bagiye bajya hanze abakagaruka baje, ugasanga bazanye uwo muco ingewe, bakazana uwo muco w'amadini, ndetse hari n'abaza barabaye abapagani baravuze bati gusenga bimaze iki, ari umuco bakuye hanze. Akantu gato rero gashobora guhindura umuryango uko wari uteye neza, cyane cyane tuvuge urugero, nditangaho urugero. Ntabwo nari nzi ko mu muryango wacu kwa data na mama yuko hari umuntu ushobora kuva muri Kiliziya Gatolika kubera ukuntu ababyeyi batureze. Twavutse ari abarejiyo, bakora ibikorwa by'urukundo, badashobora gusiba misa, buri munsi bavuga bati imisa nisangahe buri mwese, umwe azajya mu ya mbere undi azajya mu nkuru, ugasanga turi kuri gahunda koko. Ariko naje gutungurwa nuko hari abagiye buhoro yagiye kwiga mu kigo cy'abadiveni, yagarutse yahindutse. Akantu kamwe mwabonye yuko niyo dusoma ijambo ry'Imana muri Bibiliya, hari umuntu ushobora gufata akarongo kamwe gusa akakagenderaho, ntareba inyuma, ntareba ahatangira, akifatira akakarongo ngo Bibiliya iravuga iki. Uzi ko hari n'abahimba amadini bakurikije akarongo kamwe ko muri Bibiliya. Icyo ni ikibazo kirekire cyane. Mfite nk'umuvandimwe wize mu kigo cy'abadiveni, aba ni wanjye mu rugo, ariko yagiye kumara y'umwaka umwe ngo yabatijwe. Turumirwa, turakamubwira ati ibyo ni ibiki, ati ngewe nasanze bimeze gutyo, kubera icyo gikundi cy'abantu arimo. Hari utuntu rero twinshi umwana mu muryango ufite ubushobozi, akaba ari we yenda ufite imbaraga, ndavuga z'ubushobozi bw'ibintu, ufasha ababyeyi, ufasha barumuna n'ibiki byose, ashaka kuza agahindura urugo rwose kandi ari umwe. Urugo rw'abantu 10 n'ababyeyi akaba yabahindura. Kubera iki? Kugira ngo bamwumvire, kugira ngo kubera ko abaha iki, kubera ko abaha udufaranga, kubera ko babazanira imyenda, abana batoya bahaye za bisu, ugasanga aho yagiye gusengera baramukutiye kuko yahindutse. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane mu muryango. Akantu gatoya gashobora guhindura ibintu byinshi cyane. Ariko abavandimwe bagiye babivuga, nubwo bavuga ngo hari amadini afasha abo bantu, ariko ugasanga hari amadini ashaka imfashanyo z'abayoboke. Ariko nanone ntabwo twakwirengagiza yuko hari amadini nzajyana umwana we mu ishuri akamuzanira amakaye, ukajya gufatayo za polici, ukajya bakabazaniza, ugasanga nta nubwo ari isengesho, nta nubwo ari ugusenga kumujyanye, ni ugukurikira ibintu. Ibyo nabyo ntabwo twagombye kubyirengagiza, ntabwo twagombye kubyirengagiza nabyo. Ariko se hari abana bakinana umupira, hari ababyeyi basangira akayoga, hari abajyana hanaha. Uzi ko icyo cyonyine, icyo kigare umuntu umwe urimo ashobora kubahindura bose akabatwara. Ikigare nacyo cyonyine gishobora gutuma umuntu ava mu idini rye, cyane cyane abafite umutima woroshye. Kare mbere intervention nababwiye nti ibintu byo kubatizwa ngo mu mazi,
hari umuntu kuko batamushyize mu mazi ngo menshi, ikimenyetso muri Kiliziya Gatolika batusuka amazi ku gahanga, we akumva yuko ayo mazi bamusutsemo cyangwa icyo kidendezi bamusutsemo nicyo cyamuhinduye. Ntabwo bazi ko kubatizwa nta nubwo umuntu agera kure ngo yumve ko umutima ari wo wonyine ugomba ari bakubatiza, ukaba ufite umutima wo gusenga n'ibyo, kandi uva muri ayo mazi ugafata esume nziza ukihanagura ayo mazi akakuvaho ako kanya utarava naho bakubatirije. Icyo kintu cyonyine cyo kumva ko wajugunywe mu kidendezi cy'amazi kikaba cyahindura n'abavandimwe. Honorable yakunze kuvuga urubyiruko, twese turabizi, dufite abana twarabyaye, ariko ikintu cyitwa urusaku, ahantu hari imiziki isakuza cyane, ahantu umwana yagiye hariya akajya imbere akasakuza akajya abandi akabyina akagira gute, ugasanga abana batutubikanye babyina nta nubwo n'indirimbo amagambo y'indirimbo bayazi, ariko icyo cyonyine gishobora gukurura urubyiruko bya bindi bidunda. Mwarabonye umwana niyo yari akana gatoya kakumva umuziki kandi k'imyaka 2 usanga gatangiye kubyina. Ngicyo rero nicyo gishobora nta gusenga kurimo. Ndashima cyane abavandimwe bavuze bati ababyeyi bacu nibo batwigishije, turabakurikira, arasenga bazi icyo bakora. Ngewe nibyo byo kuvuga yuko za Kiliziya zishobora kuba zitatanye, ariko icyangombwa ntabwo ibyo ngibyo byatuma abantu batabakristo. Uzasanga muri za paruwasi hano i Kigali nkuko muri abarayiki, muri paruwasi tugendamo, paruwasi nini, izo za Rulindo, izo za Rwankuba, izo za Rutongo, ziriya ni paruwasi nini cyane, ariko kubera ubukristo buhari kuva na kera na n'ubu, za paruwasi ntoya ntabwo zirusha ubukristo aho ngaho za Rulindo. Iyo twasuye amaparuwasi turabibona, amaraporo tubona batuzanira turayabona, ugasanga paruwasi ntoya ntabwo zirusha ubukristo za paruwasi zacu nini za Rulindo, za Rutongo tutuzi. Ibyo rero ahubwo ikintu ngewe natsindagira mu byo bavuze, ireme dukura mu nyigisho, kuko ikintu cyiza nshobora kuva hano nkajya kugihaha Ikibungo, nzi ko gihari ari cyiza, nzi ko kizangirira akamaro. Ireme mu nyigisho duhabwa. Ubu hari gahunda muri Kiliziya yo kwegera abantu, ukabegera, ariko cyane cyane gutegura, gutanga inyigisho duhabwa zikaba zateguwe, atari ukuvuga ukaza wirukanka utagize gute, ugasoma ijambo ry'Imana ukavuga icyo ushaka, ariko iyo hari mu ireme, hari mu rugero. Ikintu nanone gikomeye cyane ni urugero rwiza, ukaba uzi ko wahawe inyigisho n'umuntu intungane ntayibaho kuri iyi si, ariko uwo muntu akaba agaragaza ubwitonzi, akaba atanga imico myiza, ikindi inyigisho ikaba yateguwe. Hari ibintu rero Kiliziya Gatolika, erega naganiriye n'abantu bo muri muryango uko nahoze mbivuga, ariko uzi ko muri Kiliziya Gatolika kubera ziriya nzego uko zubatse, papa, abepiskopi, abapadiri, abadiyakoni, abayihayimana, natwe abarayiki. Hari umuntu rero ushaka kugaragara akabura aho anyura muri Kiliziya Gatolika, kuko hari inzego zubatse. Umuntu mu yandi madini, amatorero uragenda wanyarukira i Kampala ukamara y'ibyumweru 2 ukaza ngo uri umushumba, uri pasiteri. Ariko muri Kiliziya Gatolika kugira ngo ujye kuba padiri, kugira ngo ujye kuba diakoni, ndetse no kugira ngo ube umuyobozi wa santrali, uba watoranyijwe bakuzi ugatorwa n'abakristo. Ariko umuntu ashobora kuza ngo pasiteri aho ushaka kugaterega, iyo wabuze ayiburyo ukama ibumoso. Niba se hano byanze nkaba nshaka guhimba idini, nkabona icy'abana banjye bakaramuka, kuki ntabikora? Ikintu cyiza nuko nkuko honorable yabitubwiye, RGB yagiye muri ibintu ikabiyungura ikabikora neza. Natwe tuzi yuko ibintu by'amadini byari bikabije, ariko amadini
umuntu yavukanaga inzara akavuga ati kandi wahimba idini ejo yarya n'umwana we yajya kwiga. Ibyo muri Kiliziya Gatolika rero ntabwo murabona iki gihugu cyacu ibibazo byabayemo twese turabizi, ariko umupadiri wari i Burundi yaraje ajya muri diocese yubaha umwepiskopi bamushyira muri paruwasi, uwari uturutsa muri ko akaza akayoboka akajya muri diocese bakamuha paruwasi bakamuha imirimo. Ariko niba nari mu idini rinini ngatongana n'umukuru wacu uracanahimbye idini ryanjye. Izo nzego za Kiliziya rero zubatse kuriya zikomeye kuriya, umuntu ushaka kwigaragaza gusa ngo ajye hari yavuge ntabwo azabona abanyura. Se niyo ni impamvu ikomeye. Hari impamvu rero nyinshi zituma muri Kiliziya Gatolika bamwe babuze uburyo, babuze imibereho yagihambaye, banariho ariko babuze bashaka imibereho ihambaye, amadini akamuzamura kubera bya bindi, kuko umushumba akeneye imodoka agendamo, umushumba akeneye inzu agendamo. Ariko twebwe inzego za Kiliziya Gatolika uko zubatse, abakristo barakoze n'umushumba umwepiskopi, umupadiri akagira aho aba akagira ikimutunga nta gushakisha, ubundi akwita ku ntamazi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane muri Kiliziya, urwego ukuntu Kiliziya yubatse. Abashaka rero babandi bahimba amadini n'iki nuko hari abashaka kwerekana babuze aho banyura. Icyo ni ikibazo kirekire nacyo tugomba kwitaho, ariko dutsindagire cyane. Kandi muri gahunda mu nama za Kiliziya hari izo ntumirwa muri cyose, ariko bafite gahunda yo kuvugurura imyigishirize, umuntu akaza akigishwa kandi akagira icyo atahana, cyane cyane bya bindi onarabo yavuze, ukamenya abakristo bawe, ukamenya ibibazo bafite, cyane kumenya ikibazo n'inyigishiga ikajya igwa hahandi hari ikibazo, noneho umuntu akumva arafashishwa. Icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane. Murakoze. Nagira ngo mbaze Jean Baptiste, ubundi ikibazo cy'amatsiko. Jean Baptiste, kuki ugumye muri Kiliziya Gatolika utashinze church uyu munsi ngube uri bishop? Ikindi cya kabiri, abantu benshi bavuye muri Kiliziya bagiye mu macaca, hari ikintu bagenda bitwaza ko bazi Kiliziya Gatolika. Hari uvuga ati jyewe nabaye mu seminari, benshi jyewe nabaye mu seminari, nabaye umuhereza kwa padiri, imihango yose ndayizi, akagenda asobanura nkaho koko yavuye muri Kiliziya ayizi. Agira ngo mubaze, bavamo bari bazi Kiliziya cyangwa se bavamo kubera ko batayizi? Reka mbere kuri icyo ngicyo cy'ukuntu yenda abantu baba batazi Kiliziya nk'umuryango, nari nabikomojeho, kandi mu by'ukuri icyo kintu cyo kujijwa kutamenya Kiliziya umubyeyi bisa naho byagiye bituruka ko Kiliziya yabatije abantu benshi. Hari ababatizwa rimwe na rimwe bakanahabwa Ukaristiya, ariko byageze igihe cyo gukomezwa bakaba bagiye mu yandi madini, cyangwa se bakanakomezwa ariko mu buzima busanzwe ugasanga nibo abantu babatijwe, ariko koko ubuzima kuba ari abakristo, kuba ari abantu b'abanyamuryango ba Kiliziya Gatolika ugasanga ntago bibafasheho. Nkumva rero icyo kintu cyo kugenda kw'abakristo, nge navuga ko nta n'igitangaje kirimo, kubera ko hari impinduka nyinshi muri kino gihe. Navuga ko mu gihe cyacu twari dufite abantu baje kutwigisha baba missionnaire benshi baturuka mu bihugu by'Uburaya, bakaza banatwigisha n'ururimi rw'igifaransa, banatwigisha ndetse navuga ko ibya bindi bita geography, tukashobora kumenya Iburaya cyane kurenza uko dushobora kumenya no ku misozi yacu. Ariko hari impinduka yabayeho nk'uko honorable yabivuze, igihugu kirafunguka. Ni ukuvuga ngo niba twari dufite
abantu baturuka mu Bubiligi, baturuka mu Bufaransa, muri Espagne. Uyu munsi tukaba dufite abantu benshi bagiye baturuka mu bihugu bya Amerika n'Ubwongereza na za Sweden na za Finland. Wumve ko abo bantu baje bafite ikintu nabo bagambiriye kugira ngo bagire uburyo ki bagira bo bigarurira, kandi bakaza banabiteguye. Ejo bundi ahangaha Université Catholique hariya i Huye barantumiye ngo njye kwigisha urubyiruko, njyayo njyana ndetse n'itsinda ryacu ry'urugaga rw'umusaraba w'ikuzo. Tujya Isave niho twagombaga guhurira kugira ngo mbigishe. Ni ukuvuga ngo hari navuga umukuru wa universite Musenyeri Gahizi, ndetse hari n'abandi bakuriye universite. Ariko natunguwe nuko nsanga mu rubyiruko rwacu bandi bari muri ayo matorero mu kiliziya tugiye gutangira misa ari bo bafite rwose ikangurambaga harimo. Ariko noneho nza gutungurwa nuko harimo ishyirahamwe ngo rya Bibiliya ry'abanyeshuri ba Bibiliya bari mu ntuza bari muri university. Abo ngabo rero ni ukuvuga ngo abo bantu bagiye begeranya abana bo muri university, babakorera ishyirahamwe, bashyiraho rwose ikintu kimeze nka federation yo kubigisha, babategurira kuzaba abayobozi beza mu gihugu. Ni ukuvuga ngo bigabo icyo kintu gikurura urubyiruko rwinshi, kubera ko bababwira bati muriga Bibiliya ariko munige n'ubuyobozi bwiza, uburyo muzayobora igihugu. Ni ukuvuga ngo bo baravuga bati nko mu myaka 20-30 tuzaba tumaze kugabanya umubare w'urubyiruko rwari ruri mu Kiliziya Gatolika, kugira ngo bantu bumve ko ejo bazaba bari mu nzego z'ubuyobozi bw'igihugu. Kandi niba mu nzego z'ubuyobozi bw'igihugu ni ukuvuga ngo bazaba bari no muri ayo madini. Icyo kintu kucyumva. Ubwo rero ni ukuvuga ngo icyo ubwacyo muri universite ndahageze, noneho mbajije bana bamwe baravuga ati twebwe turi communauté adventiste, abandi bati turi communauté pentecôtiste, abandi bati turi communauté noneho mbajije nabi wacu baravuga ati natwe turi communauté catholique. Urumva ni ikibazo bwacyo. Communauté catholique muri université catholique ni ukuvuga ngo ntago bumva ko bari muri famille, barumva ari communauté kimwe n'iy'abadventiste baje aho ngaho muri université. Ariko ubwo nabajije musenyeri ndetse n'umupadiri fatana babandi bateguraga gahunda b'abakatolike b'abajene, ndabaga mu ba communauté catholique muri famille yanyu gute ko abandi yenda baturuka ahandi bakaba bafite communauté yabo bitewe n'itorero baza baturukamo, mwebwe mu ba communauté gute? Urumva rero hari kujijwa kutabyumva. Ahubwo ikintu bambwiye ni iki, bambwiye ngo ariko urabizi ngo ibintu ntabyo twari tuzi. Ntabwo twari tuzi ko turi muri famille. Iyi ni université catholique, ni ukuvuga ngo turi muri famille catholique. Ntabwo twakabaye tuba communauté catholique, kandi mu by'ukuri université yose ari catholique. Ubwo ako karakagero kerekana igipimo cy'ubujiji, kandi ugasanga abana bari muri amatorero koko barashyushye, baracuranga, baragira gute. Ariko ubwo nanjye nagiyeyo niteguye, ndavuga ni mureke rero tugiye gutegura liturujia ya Kiliziya, hanyuma tubereke. Ndibuka ko nabakoresheje n'ikimenyetso cy'umusaraba, ndavuga ni ubwo twasangiye ubuzima ari ubumwe, namwe murakora ikimenyetso cy'umusaraba, kandi abana baragikoze barishima. Bisaba rero kuba umuntu ashobora kwinjiramo, ukamenya ko nyine hahandi tugarukira bwa bujiji bwacu tutaragira aho tugera. Ndashaka kuvuga ko kugenda kwabo ngabo ndetse nabo bantu bagiye binjira bafite ingufu, ni ukuvuga ngo natwe tugomba, ntabwo umuntu yadushinja ngo adutware urubyiruko ngo tubure kugira icyo dukora natwe. Kuba rero uyu munsi ndi muri Kiliziya Gatolika ntaragiye ngo nshinga itorero, biraturuka kuri navuga ko hari impamvu nk'ebyiri cyangwa eshatu. Iya mbere nuko nagize umugisha wo kuvukira mu biganza byiza. Navukiye muri famille irantegura, famille y'umujyewe narezwe na sogokuru, yari umurejiyo afatanya na Kiliziya ndetse arabintoza. Biba ikintu cya mbere gikomeye gituma numva ndi muri famille, église famille. Ikindi cya kabiri nuko kuba muri église famille kandi Kiliziya yanjye ikaba ifite ibibazo,
numvaga nyoko utamutererana. Sinzi niba warangije kumva ko nyoko kubyara afite ibibazo, aho kugira ngo umuhunge ni ukuvuga ngo ahubwo ugomba kugira ute, ugomba kumufasha. Icyo numvise muri jewe nka Kiliziya, umubyeyi wanjye mu bibazo ahura nabyo, numva nta wundi muntu ngomba gusiganya, ahubwo numva jewe ngomba kugira icyo nkora kugira ngo umubyeyi wanjye yubahwe kandi yigenge. Ikindi cya gatatu ari nacyo cya nyuma natangaho urugero, umuhamagaro. Ukuvuga ngo niyumvisemo umuhamagaro, Nyagasani arabimpamagarira kugira ngo nigishe abantu inzira y'umusaraba w'ikuzo. Ukuvuga ngo umusaraba w'ikuzo ni urumuri rw'ukuri, umusaraba w'ikuzo ni urukundo rwitanga, umusaraba w'ikuzo ni isangirabuzima. Ni ukuvuga rero ko muri sosiyete yacu n'amateka yacu ko yakabaye, ni ukuvuga ngo nahagurukijwe n'icyo kintu cyo kwerekana umusaraba w'ikuzo, kubera ko nabonaga ko abanyarwanda twese twanyuze mu nzira y'umusaraba, ariko duhamagarirwa gutandukanya umusaraba w'abajura, w'abagizi ba nabi, n'umusaraba wa Yezu Kristo. Hanyuma kubera bya bikomere na bagenzi banjye bavuze ihungabana, ni ukuvuga ngo nahagurukijwe n'umurimo wo guhumuriza abantu no kubagaruramo icyizere cyo kubaho. Ibyo rero ntabwo byari gutuma mva mu Kiliziya Gatolika, ntabwo rwose nari kuvamo. Urakoze Jean Baptiste, nta nubwo wari kuva hano utavuze umusaraba w'ikuzo. Urakoze cyane. Ndashimira abatumirwa, ndashimira Honorable, ndashimira Leon, ndashimira Jean Baptiste. Ikiganiro cyacu kubera amasaha tugiye kugihagarikira hano, ariko mu kindi gice cya kabiri tuzongera tuganire. Tuzatumira n'abandi bakristo, tuzatumira n'abakoze ubushakashatsi kuri izi mpamvu zinyuranye. Namwe ndatekereza ko mugifite byinshi byo kuvuga. Honorable, narigiye kukubaza psychologie y'umuntu uva muri Kiliziya Gatolika, ariko ntabwo nza kuguha umwanya kuyisubiza. Utaha uzadutekereza. Umuntu arashaka nawe, bigeza kubivuga, Leo yabivuze n'abandi, umuntu nawe arashaka gufata ijambo, arashaka kujya hari akavuga nawe, aho kugira ngo iteka barebe padiri umwe uvuga abandi bicaye. Umuntu aravuga ati nanjye nzi kuvuga, nanjye nzi gusoma, nanjye nasomye Bibiliya. Kubera iki gihe ntakwigisha? Akigisha uko abyumva, ariko muri we akaba atekereza ko agomba kuvuga. Hari n'uwibwira ko afite ubutumwa, nawe akabyiha akajya hariya. Abo bose nibo bagenda bashinga amacaci. Leo yavuze iby'inyigisho zimwe na zimwe, kubatizwa mu mazi make cyangwa menshi. Cyo ni ikibazo gikomeye cyane tuzagarukaho. Ikibazo cyiza nk'iterabwoba. Umukristo Gatolika iyo bamubajije, yahuye n'umuntu muri iri dini, akamubaza ati se wabatijwe mu mazi menshi cyangwa ntabwo wabatijwe mu mazi menshi? Undi agira isoni akabura icyo avuga, akumva ahubwo kuba ariko atazi nayo Bibiliya, atanabisobanukiwe, akumva aratsinzwe, akamurikira gusa nawe agiye kubatizwa mu mazi menshi. Ariko ntibinagarikira aho ngaho, ava mu mazi make yari muri siteri nako muri piscine cyangwa se mu Kiliziya, ejo akajya muri Muhazi. Ariko uyu munsi hari abamaze kubatizwa inshuro 3, 4, 5 bageze kujya kubatizwa muri Israeli, yagira nabwo kongera akabatizwa. Tuzagaruka ku zindi nyigisho zimeze nk'iterabwoba bashyira ku bakristo ku buryo bagakurikira. Nagira ngo rero mbere yo kusoza, wenda buri wese muhe amasogonda 30 agira icyo atubwira atavuze. Honorable, ikintu nge navuga nakongera no gushimangira, nibyo twavuze impamvu abakristo bakize Gatolika bamwe batayihamamo cyangwa bajya mu yandi madini. Rwose nakongera gushimangira ko abagenda bazahora bagenda, n'abandi bazajya baza, ariko habemo inyigisho zifite ireme kandi zigera ku mutima ku bakristo. Murakoze. Ikintu natewe nashobora no kuvuga, nakomejeho gatoya, ariko numva kongera nacyo nkagitsindagira. Ni urugero rwiza
cyane cyane nubwo twese tugomba gutanga urugero rwiza nk'abakristo, ariko abafite inzego bashinzwe muri kiliziya, duhereye ku bashumba, duhereye abapadiri, adiakoni, natwe mu miryango remezo yacu, mu masantrale, ubundi abakristo cyane cyane ikintu cyo gutanga urugero rwiza mu byo ukora. Ntabwo waba umugabozi w'Ukaristiya nimugoroba bakubona wate ugenda utemba wasinze, ntabwo ari urugero rwiza. Ntabwo kwigisha ukajya hariya umuryango remezo ufite abagore 3, 4, 5, ntabwo ari urugero rwiza. Hari ikintu tugomba kwitaho muri Kiliziya Gatolika, abatureba, abana batoya, abaturanyi, inshuti. Ntabwo wahora mu manza n'abaturanyi buke ari wowe uyobora umuryango remezo, kandi ari wowe uzana amatiku mu baturanyi. Icyo kintu ni ikintu nacyo gikomeye, ni nacyo abakristo batubanjirije bambera abo babyeyi bacu, basogokuru, basogokuruza. Uwabaga ari umukristo, ikintu cya mbere yarangagwa n'urugero rwiza. Abonzi aho mvuka, abo bantu twaravuga ngo kanaka, ukabona koko ari intangarugero. Icyo kintu nacyo twagombye muri Kiliziya Gatolika kigishwa, ndetse tukagikangurirwa buri gihe. Umuyobozi muri Kiliziya ufite inshingano, nubwo n'abakristo ariko bagomba kumera, ariko cyane cyane abo bayobozi bagomba gutanga urugero rwiza aho bari hose. Murakoze cyane Jean Baptiste, wasoje uvuga kuri charisme, uvuga ku muhamagaro, ndetse uvuga ku nyigisho z'umusaraba, ariko tuzagira umwanya uhagije wo kugaruka ku nyigisho zikomeza abavandimwe, zikomeza ubukristo. Nagira ngo mu masegonda 30 tubwire wenda akantu gatoya. Icyo mvuga ni uko mu Papa wacu Francisco yasohoye encyclique avuga ngo twese turabavandimwe, nous sommes tous frères, fratelli tutti mu Gitaliyani. Ni ukuvuga ngo abo bavandimwe bacu bagenda yenda bakagenda bitewe n'inyota batabonye cyangwa se batasobanukiwe. Ni ukuvuga ngo hariho icyo kintu cy'uko tugomba, kandi numvaga rero abivuze, tugomba kubabanira neza, twababona, kubera ko muri iyo encyclique araho bavuga ngo burya ikiremwa muntu mu maso y'Imana nta kigisimbura, nta n'ikiruta ubuzima. Ni ukuvuga rero ko tubaye intumwa z'ubuzima, tukaba abahamya b'ubuzima ndetse n'icyubahiro cya muntu, numva mu by'ukuri babana aho bagiye barushaho kumenya Kiliziya mu gihe batayimenya bayirimo, ahubwo bakanayimenya barayisohotsemo, bitewe n'ubuhamya bwiza twabahaye, bitewe n'uko twabegereye, bitewe n'uko tubabona nk'abavandimwe. Numva kugenda kwabo hari impamvu zitandukanye, ariko ntabwo ari cyo gisobanura yuko ba bantu tutagomba kubakurikirana, kuko ni benshi, bari mu nzego nyinshi bagenda. Uzasanga no mu bihayimana bagenda, uzasanga no mu bapadiri bagenda, ariko ni ukuvuga ngo icyo kintu kisangira buzima kigomba kugenderwaho, ushingiye no kuri icyo kintu Papa adusaba kuba twese turabavandimwe. Murakoze. Urakoze. Tugiye gusoza iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi, gutaha tuzakomeza tureba impamvu zituma abakristo bava muri Kiliziya Gatolika bakajya mu yandi matorero. Tuzishingikiriza abakristo muri Archdiocese ya Kigali bakoze ubushakashatsi, bakora icyegeranyo. Tuzabakira dusesengura icyo cyegeranyo, noneho tubonereho gukomeza dusesengura ari inyigisho zitangwa muri Kiliziya Gatolika, ariyo bavuga ko zitabanyuze, arizo basanga handi, ariko tunibaza tutari ko umuntu ava muri Kiliziya akajyayo. Tuzatumira abasasedoti nyuma y'ibiganiro bajye bagenda baduhugura, badusobanurira, batwinjiza mu nyigisho za Kiliziya, kugira ngo ukwemera ko abakristo gukomera. Nicyo Pacis TV yabamarira, nicyo Pacis TV yamarira abakristo, no kubagezaho inyigisho za Kiliziya ariko ku buryo bazumva kandi bazumva neza. Murakoze, turabashimiye, naho utaha.
murakoze